Hey guys, ndagusuje cyane nanone ndaguha ikaze. Everyday nkubwira yuko ngukunda, ngira yuko tugukunda, nawe niyo mpamvu tugusaba kugira ngo utwereke urukundo, kandi nyine uri umuntu wacu, uri inshuti y'akadasohoka, ukanda kuri subscribe. Of course ukumva ni Hero Willis, mba ndi kumwe na team itari ntoya kugira ngo ibintu byose bikugereho biba byaciye nyine mu bantu batandukanye kugira ngo tubashe kukugezaho aya makuru aba akugenewe. Hari abantu rero bakomeje kwibaza bati ese Bruce Melodie umubano we umeze ute? Bruce Melodie muri iyi minsi rero turi kubyibandaho, ariko nyine you have to know ko amakuru nyine ari kugenda trending, tukugeza amakuru byakozwe n'ibyamamare, tukugeza amakuru yaturutse mu bitangazamakuru runaka, yaba ari ibyandika, yaba ari ibivuga, yaba ari ibicishaho amafoto cyangwa se amashusho, byose turiyeranja kugira ngo tugukusanyirize amakuru ari kugenda trending tuyakugezeho, kubera ko ari ibyo cyangwa se ariko twaje dusaba, niko bimeze. Ushobora kwibaza ese kundi kwibanda kw'aba bantu cyane, ariko nyine ibi ngibi niko bimeze. Bruce Melodie, Ben ndetse na Meddy, aba basore uko ari batatu, abantu benshi baribaza ati ese aba batipe babanye bate? Umubano wabo se umeze ute? Ati aba bantu nta tene irimo, aba bantu ntabwo harimo igitima kivuga ngo pi, umwe ntabwo ari umva yuda usoma kwitama mbibona ko uri kungambanira, atuma ikiganza cy'iburyo cy'ibumoso gipfumba sinkota. Mugenzi wabo Butera Knowless niwe waririmbye indirimbo ayita Yuda, ariko nyine n'ubundi umugani ugana kariho, gusa ari benshi nabo babyibaza gutya nk'uko iki kibazo ndi kukibaza, gusa ariko tugiye kukibonera igisubizo ahangaha. Usibye yuko hari n'abantu ibintu atari byo bashaka kumva, bagashaka kubyumva ukundi kuntu, gusa ariko wowe unyemerere tubane muri kino kiganiro, nguhaye ikaze. Bruce Melodie rero, Meddy, Ben, byagiye bivugwa ati ese aba bantu barumvikana, kugeza n'ubwo na Ben na Meddy nabo hari abagiye bavuga ngo harimo igitutsi ntabwo bumvikana, ndetse na rikiriki nk'umwe bakorera indirimbo bikavuga ko ntabwo yumva Ben. Hari intambara yitwa ngo guposting umuntu, ibyo ntabwo byakabaye ikibazo nshuti yanjye. Reka mbanze nguhe urugero rumwe rw'abantu badakurikiza ibintu nk'ibyo kandi bateye imbere. Muri Wasafi WCB, Wasafi Records, Wasafi Classic ya Diamond Platinum, habamo ibyamamare byinshi cyangwa se habagamo ibyamamare byinshi, harimo abahanzi banyuzemo nk'aba Rayvan, ba Harmonize, abo usibye ko batakirimo, ariko hari n'abakirimo nk'aba Mbosso, Lava, Zuchu, n'abandi batandukanye. Harimo aba manager ba Doni Fumbwe, harimo ba Babalevo, harimo abitwa ba Mukugwa Vela, hari abitwa ba n'abandi bagiye barimo, abitwa ba Babutare, yuweni n'umudepite mu ntara yitwa Morogoro yo muri Tanzania, n'abandi bagiye batandukanye bo muri Wasafi. Ni igihe uyu mutipe Rayvan asize no rebo, bamubaje ku kibazo ngo Zucu ngo mwarakoranye, ngo Zucu gutya na gutya ngo ntiyakupostinze. Icyo gihe ndabyukara ari kumwe n'uwo bita Babalevo, akora muri Wasafi Classic, ndetse ni n'umunyamakuru wo muri Wasafi FM. Ni umwe nyine mu bantu bakora mu bikorwa bya hafi bya Diamond Platinum. Rero Babalevo yarababwiye ati twebwe muri WCB ikintu bita posting bikaba intambara, iki kintu twarakirenze, twebwe ntabwo tukiri kuri runo rwego. Ayo niyo magambo Babalevo yasubije itangazamakuru we na Rayvan.
mu by'ukuri ahangaha hari intambara yo kwanga ya postinze ntiyagize gutya ngo niyitabire ngo niyagize gutya wenda tuzanabisubiramo reka mbirekere ahangaha tuzabisubiramo kugira ngo tube umwanya nabyo tubisemuyeho tubivugeho kugira ngo ubashe kubyumva neza rero bose abatipe bari batatu bimaze kumenyerwa mu maso y'abanyarwanda muri community y'abakozi b'imyidagaduro mu Rwanda ko abahanzi dufite batatu ari Meddy, The Ben ndetse na Bruce Melodie. Abo nibo bahanzi batatu dufite bimaze kugaragara yuko basigaye bashyirwa kuri level zimwe n'ikintu cyo kutabahanganisha cyo kubahanganisha cya kintu nacyo ntabwo ari cyiza gufata abahanzi ukabahanganisha bituma batiyumva neza kandi bose they are Rwandan kandi bakora umuziki nyarwanda bose bitateyininga abanyarwanda. Ikindi kandi ntabwo uzapfa kubona The Ben bamutumiye hamwe na Meddy ndetse na Meddy ntabwo uzapfa kumubona bamutumiye Bruce Melodie kugeza ubu ngubu bisobanuye yuko nyine cyangwa se bashobora no kubatumira byose it's possible ariko nyine nta kubahanganisha mukabahanganishe. Sometime hari abantu bita abanyamakuru bagenda bakora ikintu n'iki cyo guhanganisha abantu ugasanga ni isura itari nziza ugasanga ni isura mbi ndetse cyane. Ibi ngibi navuga yuko atari isura nziza bituma nabo bashobora kwiyumvamo kagahangane kandi mu by'ukuri katarahozeho cyangwa se katari gahari. Meddy apostinga Bruce Melodie sometime indirimbo ze nubwo icyo bita gupostingana twamaze kugikuraho ko aho bushiti. Meddy apostinga indirimbo za Meddy sometime Meddy apostinga indirimbo za Meddy sometime bagiye mubibona niba mubikurikirana koko. Bruce Melodie apostinga indirimbo za Meddy nawe sometime. Ben apostinga Melodie, Ben apostinga Meddy agapostinga Melodie nabo kandi baramupostinga. Cyumvikana yuko abatipe bafitanye imikoranire menye usibye kuzana amatiku hagati y'abajama bakaba bakwiyumvanamo guhangana ariko nyine ntabwo bikwiye. Umwe yagize ibyago ndaramutabara barabibonye Melodie yatabaye Meddy yabuze umubyeyi kandi I think nawe yamutabara kandi ubona yuko Meddy nawe ajya posting sometime indirimbo ya Meddy we are proud of you guys n'ibyo kandi ko Ben nawe hari inkuru twayikugejeho avuga ati njye nababajwe nabo cyo kibafasha umuvandimwe wanjye Bruce Melodie. Mu by'ukuri byumvikanisha ni ibintu ni keyword cyangwa se ni buryo bumwe na bumwe butandukanye bugenda bukwereka yuko aba batipe babanye neza. Abatipe nta mutima mubi nta muhari acheni ugomvi. Katika Kiswahili tunasema acheni ugomvi, ushirikiano uendelee vizuri. Kiswahili ngo reka amahane asigaye umubano ukomeze ugende neza. Ku mwanzuro rero ndangiza cyangwa se nsoza kurangiza ngo harabavuga ngo kurangiza kwa kundi nyine kw'abantu bakuru abana nyine ntabwo babyemerewe uko cyangwa kubivuga. Abana hari ibintu buri ababa batemerewe nyine abana batari bageze imyaka 18. Reka nsoze nkuhereza conclusion ivuga ngo Bruce Melodie, Meddy, The Ben bose ni abahanzi nyarwanda ni bakuru. Aba bahanzi bose buri wese afite abafana be cyangwa se hari nabo bahuriyeho hanze y'igihugu cy'u Rwanda, muri Tanzania, muri Zambia, muri
Burundi, Kenya, Uganda, Congo no muri Afurika yose no ku isi bose baratwika. Ikindi abatipe barafashanya, umubano wabo umeze neza. Ndagusaba muntu ujye ukora ibi bintu byo guhanganisha abatiste bigatuma abahangana